Wiriwe neza umwaka mwiza. Nitwa Kazigaba Andrea, mba hani Maputo uranzi. Nitwa Kazigaba Andrea, iryo zina nibwo bwa mbere ryumvise. Ni meza yawe. Akazi karagenda se. Ya, ese Cimana arahora? Cimana. Cimana ninde? Cimana Manuel mwene Kajabo, murumuna wawe. Ntago mwibuka? Ntago mwibuka Cimana, avoka Cimana? Ntabwo ari Claude ambasaderi turaziranye, twarakoranye ubwo. Ntabwo ari Claude ambasaderi Mozambique tuvugana se? None se Cimana ntabwo ari murumuna wawe? Cimana twarakoranye. Uza umuza akora iki? Nzi ko twakoranye Nyamirambo, yari umwavoka ndi umuhesha w'inkiko, twabanye mu bintu byinshi cyane, twari kumwe muri biro imwe. Simbizi uramuzi ariko? Ntekereza ko nge ndi hano nk'impunzi ariko hari ibintu bigenda biba biterwa na komunote zacu nk'abanyarwanda, ugasanga ntago birimo bigenda neza, kandi ugasanga nawe ahanini ahuziye hari abo ushobora kuba waragiye uhungeta. Ntago byanshimishije, nta nubwo binshimisha. Urabyibuka ubushize hari ikipe yaje icyo gihe ukiza nzi ko wahise ujya bashatse kugushyira hepfo aho wabaga Costa do Sol, ariko ntiwahaba ku mpamvu zawe, hajyayo uriya muhungu wundi yabamwita nde mwakagira Imana mwe, so nawe yaje kunyuma kugenda, yaje kugenda. Icyo gihe rero hari abantu bavuye i Kigali bagomba kuza ko guhemukira abantu hano, mukabaha icumbi, mukagira gute, hari n'ikibazo n'ibindi bibazo bindi. Ubu noneho haje indi kipe, urimo uragerageza gufasha kubafasha uko ushoboye kugira ngo bahungete abantu. Claude kukiri mutoya wakoze akazi nk'umwambasaderi ugahuza abantu, ko kugira bamwe ufata nk'abanyarwanda abandi ukabafata nk'abanzi ko atari byiza. Nicyo kintu nagira ngo ngutume. Oui, donc iyo uri ambasaderi w'abanyarwanda bose. Ndakuzi cyane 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 ubwo cyane ariko niba ntacyo bikubwiye ufite ikibazo, kuko uri umunyarwanda nanjye ndi umunyarwanda, byagombye kugira icyo bikubwira. Kubera iki? Uri igiki se ku buryo umuntu ataguhamagara? Claude ntabwo uri umunyarwanda se uneto? Njyewe ndakuzi kandi nawe uranzi, wenda ushobora kuba utanzi hano ariko uranzi. Inshuro imwe se ntabwo twahuriye aha, ariko mu Rwanda twarahuye inshuro zirenze imwe. Ntabwo unyibuka nyine, nicyo kibazo. Wabaye ambasaderi warakuze, ni byiza, ariko ni na byiza gukura, kuko nta mwana udakura. Ni byiza gukura warakuze, ntabwo nzi, ariko genda kuzi kandi nawe uranzi. Andrea,
Oya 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 oya. Kirazira kirazira kikaziririzwa niyo mpamvu nkubwiye ngo baza murumuna wawe Kimana umaze uti umuntu bita Andre Kazigaba uramuzi uramuzi ese aranzi arakubwira aho kuvuga ngo kuguhamagara uko wiboneye kuguhamagara ze bitwaye iki ntago uri umunyarwanda se ntago uri ambasaderi se Urambasaderi uri umunyarwanda urambasaderi w'abanyarwanda bose ndi umunyarwanda kuki se ntago uhamagara urumva ari icyaha Claude Allô Claude Claude nubwo utavuga ariko nzi kuri kunyumva kuko uracyari ku murongo ndi kukumva rushaka uburi kumfata amajwi nta kibazo nagukwiye kumbwira ngo ndaguhamagara uko mbonye niba uri ambasaderi w'abanyarwanda twese tuba muri iki gihugu ntagukwiye gufata ikipe imwe ngo bagire abatoni ufate abandi ubafate nk'abanzi ndetse woruganize amakipe y'abicanyi bo kutwica ntabwo ari byo ntabwo ukwiye kwicira abantu muri iki gihugu niba wumva hari uwo mufitanye ikibazo mwakagombye kujya mu nkiko mukamurega ariko gushyigikira ukazana amakipe y'abicanyi uko wabikoraga muri Afurika y'epfo ukumva ugomba kuzana amakipe y'abicanyi hano kugira ngo yice abantu ntabwo ari umuco kandi iki gihugu ntikizabikwemerera ntabwo uzabishobora sibyo nabyo kuvuga ngo ntabwo nzi ni byiza ubwo utanzi ariko jye nakwereka ibimenyetso by'uko unzi ndetse wageze n'iwanjye mu rugo Claude ibikorwa byawe bingeraho n'iwanjye mu rugo bikangeraho hanyuma ngo ntabwo nzi se gute mfite ibimenyetso simusiga bigaragaza ko wageze n'iwanjye mu rugo wowe Claude nturavuga ngo ntabwo nzi Claude mwene Pio ndakubwira murumuna wawe Kimana ukabanza kwizigiza ngo ntumuzi ubundi ngo wakumva ko umumenye uti ndaguhamagara uko mbonye kuki nguhamagaye uko mbonye gute ko nguhamagaye kugira ngo tuvugane nguhamagaye uko mbonye kuki se ntagomba kuguhamagara ahubwo na nimero ya Perezida wa Repubulika irahari irahamagarwa ikitabwa n'undi muntu ariko bakayihamagara sinumva rero impamvu wowe Claude mwene Pio ku buryo utagomba guhamagarwa n'umunyarwanda mwene wanyu warakuze mbese wabaye icyatwa wabaye ambasaderi nta guhamagarwa n'uwari we wese nge nago nduwari we wese ndi umunyarwanda ngomba guhamagara umunyarwanda uwari we wese naba nshaka guhamagara nawe urimo sibyo kandi nguhamagaye ngo tuvugane ntabwo nguhamagare inabi ariko nguhamagaye ahubwo kugira ngo nguhane nkugire inama ibintu wakoraga muri Afurika y'epfo ntabwo ukwiye kubikora hano muri Mozambique ikipe y'ubushize yaraje urabizi ukagahungu nakubwiraga ndumva nakitwa ntuza mubirigi inzu wagombaga kujyamo yagiyemo mubirigi nyuma mukajya mushyiramo ibamezo do passage y'abicanyi wahamagaje bavuye i Kigali baje kwica abantu ikipe inaniwe isubirayo none wasubiriye kandi wongeye na kira kizongo cyawe ngo ni Vitali Hitimana Vitali cyise ngo ni Kamanyori ya nyana yimbwa kirabuyera cyane kwicara ngo gikore kizi no kwandika izina ryacyo kigize amahirwe Imana igihaye umugisha kirakoze kibonye amafaranga aho cyakwicaye ngo gikomeze kikorere kigiye mu mico yo kwica abantu muracyoheje kigiye mu bukundi bwo kwica abantu kizongwe gusa urongeye nacyo ubungubu ikipe nanone yaje mugomba kugira abo mwica ahangaha samaherezo yanyu nayahe kwica abanyarwanda kwica abanyarwanda murumva muzageza ryari Claude rega nubwo utansubiza ariko ndabizi ko turi kuvugana uri kunyumva ayo majwi yafate rwose si ikibazo
ndakugira inama niba uri ambasaderi w'abanyarwanda twese turi muri iki gihugu nta ukwiye gufata nk'umwanzi kuko ntawe mwatikanyije isambu nta mwanzi w'u Rwanda uba hano twese turi abanyarwanda dukunda igihugu cyacu hari n'igihe twaba tugikunda kurusha uko gikunda kuko wowe iyo woruganiza abantu bo kwica umuntu w'umunyarwanda ntabwo uba ukunda igihugu umunyarwanda niyo maboko y'igihugu wowe rero iyo wishe umunyarwanda uba uri guca igihugu amaboko ntabwo rero wavuga ngo ukunda u Rwanda kurusha abandi kandi urimo woruganiza amakipe yo kwica abantu abanyarwanda byose birazwi ntago bizakomeza kuba ngo nibyabe ni ngo umuntu ngo ayoberwe umwibye nta yoberwe hamuhishe ntago bizashoboka ntago bizakomeza gutyo ubu muracyangaje nacyo kirabuyereye kigiye iburayi ngo kigiye gushaka ubuhungiro ngo kirahunga barabukimye ubu izi saha tuvugana ntago kiri Kanombe ntago cyageze i Kigali ntabwo cyakabaye kirangaha gikora akazi kacyo kikiberaho kikagira gute iyo kitajya muri ibi bintu byo kwica abantu kwica umuntu bimaze iki mu muhemba ngaho iyo yishe umuntu ko yamanutse akajya agatwara abajya kwica Karegeya mwamuhembye iki ruwi ko yabigiyemo akagira akabangamira agahungeta bene wabahanga mwamuhembye iki none ikipe ya mbere iragize iratashye urajijishije ubu bakoherereje indi kipe bati ngaho ngera urebe ko wabona uko uturi nkumbi Claude urashaka iki ku banyarwanda ko nta munyarwanda ufite icyo gutwaye ko nta uragusanga kuri ambasade ngo agutuke ko ntawe murahurira mu muhanda ngo agusuzugure urashaka iki ku banyarwanda bari muri iki gihugu bagutwaye iki aho warebye uko ukora ku buryo ubegera mukaganira mukareba icyo gukora cyafasha u Rwanda cyafasha igihugu urapanga na bamwe kujya mu mwica abandi iyo ni imico gusura ambasaderi cyangwa uri umwicanyi ibyo wakoraga muri Afurika y'Epfo nibyo ushaka gukora nanga bihagarike ntabwo uwo nguwo ari umwuga uzaraga abana bawe ndabizi kunyumva ndabizi kuri mufata amajwi yafate rwose nakubwira iki nje nagira ngo nkubwire ko agaco murimo mwongeye kugarura ko kugira ngo mwongere mushake kwica abanangaha amambere byaranze none urongeye ubwa kabiri kazi kwawe ni birakureba nakazi kawe